y'uburasirazuba, iburasirazuba, intara y'amajyaruguru n'iy'amajyepfo. Tubanje kubasuhuza Guinea African Art Talent, tushinzwe kubagezaho impano n'ibindi bihangano. Uyu munsi twifuje kubagezaho uko NECA yateguye uburyo ushobora kuba warebamo amanota y'ibizamini bya leta, yaba mu mashuri abanza, amashuri yisumbuye no mu mashuri y'ubumenyingiro. Ushobora gukanda subscribe kugira ngo ujye ukomeza gukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi ku munsi ku wundi. Ubu ngubu ahantu ushobora kubanza gukanda ujya muri setting cyangwa se ujya mu mapurikasiyo ya telefone yawe, ugakanda kuri google cyangwa se ugakanda kuri google chrome. Iyo umaze gukanda kuri google chrome wandikamo result of national examination of 2022 cyangwa se ukandikamo amanota yo mu mwaka w'amashuri bitewe n'aho umwana wawe yiga cyangwa se ushaka kurebera. Junior 1 ahabanza haba hari P6, Junior 3 and TVET cyangwa se finalisiti. Kadutangire ahangaha, urabona ageze muri chrome yanditsemo result of national examination of 2022, uzahita usacinga wasoza ukajya ahanditse check national examination result national examination, arandi result of national examination. Usoje kwandika result of national examination, igikurikira nta kindi ni ugusacinga, hakaza ahantu handitse ngo check, nta mutwe wihangayikira kariya ntabwo ari kwivanzemo, hakaza check national examination of 2022, akaba ariho ukirika cyangwa ariho ukanda, ahangaha dusubiyeho inyuma ho gatoya kugira ngo tubereke neza. Iyo usoje ugakanda ugasacinga cyangwa se ukareba ibyo ushaka kureba, bagiye bakuzanira ibintu bigiye bitandukanye, ariko urabibona hariho haranditse P6 and Senior 3.